umunywanyi wa Gasabo TV Limited y'inkoramutima turakwakiriye. Umaze kuba umuvandimwe, umaze kuba umunyamuryango, umaze kuba inshuti mbese yakadasohoka. Imana iguhe umugisha. Turakwakiriye. Ariko uko tuzajya tukwakira ntabwo uzajya ureka kwibwira abantu kuko hari abantu bashyashya baba bakubonye ari ubwa mbere. Imana rero iguhe umugisha, turakwakiriye kandi wambaye neza nk'umukozi w'Imana. Teye ubwuzu na bamwe bigira abahanga mu kwangana. Uteye ubute ku cyangiro rwose. Umuntu washaka kukwanga yagira ubute, ariko kugukunda Imana yamuha umugisha. Kuko abana b'Imana icyabo umurage bafite ni uwo gukundana. Yesu ajya mu ijuru yatubwiye ngo mbasigiye amahoro kandi aturaga urukundo. Imana ishimwe. No mu mategeko ngo iyo umuntu asohoje iryo ryo gukunda bene se aba yasohoje yose, kuko ukunda ntiwamugirira nabi. Imana iguhe umugisha, turakwakiriye. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Amazina n'ubundi ni Nyiransengiyumva Claudine. Umugore mfite umutware, tubyaye 4, turitegura n'undi Yesu ari mu kazi kandi turumva tunezerewe Imana mu mutima. Imana ishimwe. Tunezerewe Imana mu mutima kandi Imana iri mu ruhande rwacu. Tugenda tubagezaho ibyineza y'Imana igenda ikora. Hanyuma ndi umukristo n'ubundi w'itorero rya Gatsata kandi rwose nkomeje kunezererwa Imana hamwe no kubana namwe. Dushimiye Imana iduhamagaye muri iyi minsi kandi ikomeje kutugirira icyizere. Imana nibaho umugisha cyane. Imana iguhe umugisha cyane. Karibu sana kandi Imana ibyo yashyize ku mutima wawe ipfunyurira abantu bo kuri Gasabo TV no kuri Seruka TV. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Tugiye gusangira amagambo y'Imana. Ni amagambo aboneka mu gitabo cya Matayo. Turasanga amagambo muri 5:13. Amagambo tugiye gusoma tukayumva, hanyuma twarangiza tukanaririmba. Kandi ndabizi neza ku bakunda kuririmba turaza gufashwa. Imana idushyigikire. Indirimbo ziradufasha, ziba zirimo amavuta. Indirimbo ifite amavuta, indirimbo ijyanye no muri iki gihe abantu batinye ibihe, batinye biri kuba, ariko kandi muhumure Yesu ari mu ruhande rwacu ngo adufate. Yaratsinze iteka ryose, yaranadutsinze. Imana nishimwe. Hanyuma aya magambo ari muri Matayo 5:13 haranditswe, haravuga ngo muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Imana y'amahoro nitugirire neza kandi Imana nidufashe. Reka duyasubiremo. Haravuze ngo muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Amen. Amen. Dufatanye uyu muririmbyi rero, hanyuma ubundi turirimbira Imana kandi nizere ko tugiye kubana neza. Imana yacu nishimwe. Iyo ntinye ko kwizera kwajya guke, kandi yongiye kuneshwa Yesu ni umfata. Yesu aramfata akankomeza, kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Urukundo rwangerutse ntirwamufata, sinamugundira ubwanjye, iteka aramfata. Yesu aramfata
akankomeza kuko ankunda bihebuje arankomeza ntiyandeka kuko ankunda nubwo ndi mubi anyishimira ubwo nduwe Yesu niwe umfata Yesu aramfata akankomeza kuko ankunda bihebuje arankomeza yakundira ubugingo bwanjye kubura yabucunguje igiciro Yesu niwe umfata Yesu aramfata akankomeza kuko ankunda bihebuje arankomeza Yesu aramfata akankomeza kuko ankunda bihebuje Yesu aramfata amen amen Imana nishimwe Imana ishimwe iyo dutinye ko kwizera kwacu ari guke kandi iyo tugiye kuneshwa Yesu niwe udufata Imana ishimwe ko Imana iri mu ruhande rwacu kandi Imana ihimbazwe ufashwe n'uyu muririmbyi kandi wumve ko nubwo byagenda gute uri mu ruhande rwayo nayizaga iba mu ruhande rwawe Imana nishimwe hanyuma rero turirimbye kuri uyu muririmbyi yavuze ngo ntiyakundira ubugingo bwacu kubura yabucunguje igiciro kandi iteka niwe udufashe Imana ishimwe ndimo ndabwira abantu bahagaze rata mu kwizera bahagaze mu ruhande rw'Imana ntabwo ngo bicika intege Uwiteka ari mu ruhande rwacu kandi aradufashe Imana nihimbazwe ntabwo ndi butinde muri uyu muririmbyi ahubwo tugiye gutinda mu ijambo riri muri Matayo 5 kwandiko rwa Matayo bice 5 umurongo waho wa 13 ijambo ryavuze ngo turi umunyu w'isi mbese umunyu wakayuka waryoshya niki uretse ko bawujugunya hanze bakanawukanagira ariko nje mbwira abantu bagifite uwo munyu w'agakiza Imana avuga ngo ntutakaze uwo munyu wirinde gukayuka muhanuzi ntukayuke ibyiza biri imbere muvuga butumwa ntukayuke ibyiza biri imbere agira ngo nkubwire ngo nubwo bimeze bityo ariko Imana ije gutabara Imana ishimwe ati yemwe ndaje nimukomere ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora yo ati yemwe ndaje nimukomere ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora nubwo intambara ikurushya we gucogora umva impundu ziravuze aranesheje ati yemwe ndaje nimukomere ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora haleluya Imana nishimwe nubwo bimeze bikeneye nkubwiye ngo ntukayuke nubwo intambara ikuruhije muhanuzi ubwo hanura bakagucecekesha uravuga wabuza aho uvugira uvuga butumwa wabuzaho nukuri ntuzahabura nubwo intambara ikurushya we gucogora impundu ziravuze Yesu aje kunesha kandi aje kugutsindishiriza kuko yaneshereje abe niko nawe azagutsindishiriza Imana ishimwe dusomye ijambo rivuga ngo turi umunyu w'isi mbese uwo munyu wakayuka waryoshya n'iki ibikayura abantu byo birahari rwose ntibizanabura muririmbye aravuga ngo ntihazabura intambara kereka Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha bivuze ngo icyo cyose wemeye gukurikira Kristo nk'umwami n'umukiza intambara uzahura nazo ariko ntabwo ari icyo nshaka kuvuga kuko umupagani n'umukristo bose bahura n'intambara ariko ikinyuranyo kirimo nuko urwahanira muri Kristo Yesu haba harimo insinzi Imana nishimwe wirinde gukayuka rero
kuba uri kurwana cyane no kuba uri kurwana nyinshi ntabwo ari igisobanuro cy'uko Imana yakuretse, ahubwo Imana iri mu ruhande rwawe, irimo irapima umunyu wawe, irimo irapima irebe umunyu ufite uko ungana, irimo irareba ko utakayutse. Rero wirinde ntukayuke, nubimenye kuri ku munzani, witwararike neza. Imana niduhana umugisha kandi Imana nitugirire neza. Urupfu n'ibyago Yesu nabitsemba nibwo tuzaruhuka, ariko igihe cyose ukiri muri urugamba rwo gukurikira Yesu ntago hazabura intambara, ntago zizabura. Nta nubwo nshaka kuzitindaho, ahubwo nashaka gutinda ku buryo Imana ahubwo igize irwana. Imana igira irwana intambara, uko intambara yaba ingana kose, yaba ari iyo gutabwa, yaba ari inzara, yaba ari iyo kurogwa, yaba ari iyo kubura urubyaro, Imana izo ni intambara zose igize irwana. Iyo wabaye maso ntukayuke ngo agakiza kari kakurimo, Imana inivodesire tutayebo, agakiza ufite niko gatumye uryohera ab'isi, nugatakaza uzaba wanakayutse. Rero ibiri kukugerageza nibigira ngo utakaza agakiza ubu kayutse. Agakiza kagereranyijwe n'uyu munyu, turi umunyu w'isi. Mbese twakayuka twareka gukizwa, ninde waba kitugiriye icyizere? Iyo waretse gukizwa nta muntu ubikikugiriye icyizere, kubera ko igitumye uriho n'igitumye tugukunda tugushaka ni ukubera kukijijwe. Imbuto z'agakiza nizibura ugata umurongo, natwe tuzadeviya tukwihore, ariko Imana nigukunda kuko uri mu murongo, natwe tuzagukunda. Imana nishimwe no kuvuga ngo nugume mu murongo, urava mu murongo hinjira mundi. Ikiriho nuko utagomba gukayuka. Hano uzi ntukayurwe n'ibyo, intambara zirahari, ibiguhiga birahari, kurwanya birahari rwose, ariko Yesu Kristo kuba uri kurwana izo ntambara zireshya uko ntago ari igisobanuro cy'uko Imana y'amahoro izananirwa kuzirwana, kuko ijambo ryambwiye ngo yitwa ishobora byose, yitwa Uwiteka, bivuze ngo nitangirira ikaba n'iherezo. Rero ibiri kugukayura biri kuza kugukayura birahari rwose, ntuzanabibura. Ahubwo wowe irinde, uhagare mu munzani wawe neza, ibipimo nibimara gushyika Imana izazikurwanirire, umere nkaho utigeze kuzirwana. Imana y'amahoro nitugirire neza kandi Imana nidufashe turengere. Pawulo arangije arandika aravuga ngo ntidushaka ko mutabimenya ko twahuye n'inzara, tugahura n'ibyago n'amakuba, tugahura n'impfu tugapfusha. Ntabwo dushaka ko mutabimenya yuko impfu zaje zikadusiga turi impfubyi tutagira abatwitaho. Ntabwo dushaka ko mutabimenya ko twabaye bakaryasi na bakaryara, uko dukoma amasafuriya y'abandi, turya amazosi y'inkoko. Ariko Pawulo arangije arabyandika aravuga ngo ariko ntabwo ari cyo shaka gutindaho, ahubwo ndashaka kukubwira ukuntu Uwiteka yagiye aducira kanzu akaturwaniriza ntambara zose. Uyu munsi ntabwo turi gusa n'intambara n'ibigeragezo twagiye ducamo, ntabwo umunsi dusa na za Marine nuko twahanyuze, ntabwo umunsi turi gusa nawe nuko twahanyuze. Ntange nagira ngo nkutangarize ngo nubwo nawe umufiti waho umufate nk'umuntu ukomeye wo mu gihe kizaza, kubera yuko rata nubwo bimeze bityo, ariko icyo nzi cy'Uwiteka ari mu ruhande rw'abamwubaha. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Hindura amateka. Imana hindura amateka. Turi umunyu w'isi. Ariko se kandi wakayuka waryoshwa n'iki? Agakiza rero niko katumye tukugirira icyizere. Rero we mu Kristo wari ugafite ntugatakaza ko gakiza, kuko igitumye tukuganira, igitumye tukugira icyizere nuko ukijijwe. Ejo nugwa ugahinduka amayibobo nawe tuzatukigukeneye. Igitumye turimo tukubwiriza, turimo tuza tukuganiriza, nigitumye ndi hano nuko nanjye numva nkifite Yesu. Ndamutse namufite sinaboneka. Imana itugirire neza. Ndagira ngo dusangire aya magambo tuyumve neza. Imana ni Imana ihindura amateka mu gihe cyose wagomeje kuba mu ruhande rwayo, nayo iraza ikaba mu ruhande rwayo. Imana ishimwe. Ikigeragezo icyo ari cyo cyose warwana nacyo, ndagira ngo ngutangarize ngo ntago Imana iginanirwa kukirwanya, kubera yuko cyo cyakurusha imbaraga ariko nticyarusha Imana yacu imbaraga. Imana ishimwe. Yigeze kumbwira amagambo akomeye ndayakunda cyane. Mfite ikibazo nkuko nawe ugifite, ufite ikibazo cyuko hari ababa bakuzirikira amasezerano bazirika ibyawe, bashobora kuba uvuga uti barabihanetse babishyize mu oya. Imana igeze imbwira ijambo rikomeye iranga ngo mwana wanjye ngo bakuzirikiye mu mabuye, bakuzirikira mu mazi, bakuzirikira mu biti, bakuzirikira mu gisenge cy'inzu, ariko bibagiwe iwanyu. Imana rero irabizi neza ko nubwo biba bimeze bityo